Hello my friend, I am here. I called Philbert. I making from Kibeoga YouTube channel. I make work from to explain song. Today we are to explain song called "We Don't Care" made Rayvanny. Everyone make subscribe. God blessing him or her. And everyone don't make subscribe. God blessing him peace or her. Nothing better than you my side. We are to explain song called "We Don't Care." Ku bushake bwawe ndaza gusinda. Made beats on the beats. Maybe three. Gusa uracyari wenyine. Ese wamara akandi kanya ubyina? Ese wabwira DJ akagukinira indirimbo? Kuko ndabizi nibyo ushaka, mukundwa. Ndeba, buri cyose kizagenda neza. Ese wamara ijoro ryose nanjye? Ntugire impungenge kandi ntuhubuke, kuko ijoro ryose ari iryawe. Reka twongere tugerageze bwa rimwe, mukundwa, tunywemo. Ntabyo twitayeho, mukundwa, ntacyo twitayeho. Ku bushake bwawe nanjye ndanywamo. Ku bushake bwawe nanjye ndanywa. Ku bushake bwawe nanjye ndanywa. Reka twongere tugerageze bwa rimwe. Ese wabinkorera, chéri? Byibura reka dufate akandi karahundi, reka twumve turi high. Yegereza umubiri wawe uwusakurishe ku bwanjye, mukundwa, ntugire isoni. Ngaho unyegera, unyongorere, uhumurize umutima wanjye. Kibuno gake gake, nkunda kukumira narangiza nkakugarura, kuko niko abahinzi babyita. Ntitubyitayeho, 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 mukundwa. Ku bushake bwawe ndaza kunywa, mukundwa, mukundwa. Ku bushake bwawe ndaza kunywa. Ku bushake bwawe nanjye ndaza kunywa, mukundwa. Nta kintu twitayeho, mukundwa, ntacyo twitayeho, mukundwa, ntacyo twitayeho. Nyereka urukundo, nyereka urukundo, mukundwa, mukundwa. Nta kintu twitayeho, mukundwa, ntacyo twitayeho, mukundwa, ntacyo twitayeho. Nyereka urukundo.